kuko abantu benshi baribaza bati sibyo mama kwibibaho koko umuntu ashakanye n'undi bamaranye imyaka 5 6 10 15 mwarangiza mukavuga ngo ntago yaruwe bibaho cyane bibaho cyane reka turebe rero ingaruka zo kubana n'umuntu utaruwawe mu byumve ari ababana mumenye impamvu mugongana mumenye impamvu mutumvikana umunsi ku munsi ntabwo ari kubagumura nta nubwo ari no kubatandukanya ariko mu byukuri umenye impamvu y'ibyo urimo uve mu rungu bangawo Nongeye kubasuhuza bakunzi bacu bakunzi ba isana mitima ndabakiriye mwese iki gitondo cy'umugisha iki gitondo cy'amahoro imana yaduteguriye kandi yaduteganyirije ndavuga igitondo kuko hani wacu mu Rwanda na amasaha ya kare wenda mu bihugu bindi amasaha aratandukanye rero karibu karibu tubane imana duhane umugisha ego nk'umuco wacu rero kwisana mitima hago tujya dutangira tudashimye imana tutiyambaje umwuka w'imana reka tubikore kandi tubyubahe data wera wa Isiraeli mu izina rya Yesu Kristo nshishijwe bugufi munsi yo kwera kwawe no gukiranuka kwawe ndagushima kubw'ineza yawe papa twebwe abahumeka ugihaye umwuka wo guhumeka icyubahiro kibi cyawe Data wa twese wo mu ijuru ndakwinginze kubwo mwami abadukurikirana ku isi yose uhereye hano iwacu mu Rwanda umwuka wawera ubagereho ugendagende nanjye nimbumbura kanwa wivugire ibyo ngiye kuvuga ubiherekereshe umwuka wawera n'imbaraga zawe kugira ngo ugire impact kuba byumva kandi bigire akamaro bigire umusaruro mu izina rya Yesu Kristo Data wa twese wo mu ijuru turakwize kuri Imana izatutesha amagambo. Imana yumva gusenga kandi uri Imana yabiteguye yabiteganyije byose kugira ngo tugirire neza. Urakoze turagushimiye kandi turakwizeye mu izina rya Yesu Kristo. Amen. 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 Shalom shalom rero abakunzi ba isana mitima amahoro y'Imana abane nawe. Ndabizi ko abantu babanyura mu bintu bitandukanye muri isi ariko ndakubwiye ngo shyira ibyiringiro bya mu mana izera imana yakuremye imana yandemye uwiteka imana yaremye ijuru n'isi izakugirira neza rwose nta handi nta kindi nakubwira nta wundi muti naguha mu byunyuramo kereka kwizera data wa twese imana nkuru nabasubizagamo ibyiringiro n'ukuri ndabizi ko mwisi hari ibintu byinshi byinshi ariko uwiteka ni ubitunyuzamo rero mu byukuri abatanzi nitwa mama queen iryo zina riri common no ku no kuri social medias amazina nyakuri ni Mutamba Jacqueline Imana duhana umugisha Imana duhana umugisha murabizi yuko ndi umujyanama w'imiryango nicyo nahamagariwe gusa rero tubane mu nyigisho z'uyu munsi ngiye kubagezaho nshima n'Imana ko zagiye zigira impact n'umusaruro ukomeye ku miryango myinshi myinshi aho mumpamagara mukambwira mutima makwini n'ukuri inyigisho zawe zitubereye urufatiro ntaho twigeze tuzumva ntabwo twigeze tugira ababyeyi abandi bakambwira bati nta miryango twahe dufite na ntago inyigisho zawe twigeze tuzumva mu rusengero isana mitima itubereye igisubizo cy'imiryango niko bimeze rero uyu munsi wakwibaza uti mama queen zanye ihe nyigisho aratwigisha iki ntabateye amatsiko rero uyu munsi
Topiki ngiye kubigishaho iravuga ku gushaka cyangwa ku kubana n'umuntu utari uwawe nyakuri. Ngiye kuvuga ku ngaruka zo kubana cyangwa gushakana n'umuntu utari uwawe nyakuri, uyobowe n'irari, uyobowe n'amarangamutima, mu by'ukuri uyobowe n'ikigare, bya bindi basigaye bashyiraho abakomisiyoneri, umuntu akaguhuza n'umuntu online, ntimuziranye, ntiwigeze wicarana nawe, ntiwigeze umenya iwabo, ntiwigeze umenya imico ye, mukagira gutya mugakonekta, mukaba murahuye gutyo gusa. Kubasenga ntiwabisengeye abakristu, muba mugomba gusengera ingo, gusengera umuryango wawe, kuko niba hari ikintu kiba cyiza kikanezeza ubuzima bw'umuntu igihe cye cyose n'urushako. Niba nanone iyo habayeho long choice, amahitamo mabi, kikababaza umuntu ubuzima bwe bwose, kikamera nk'umusonga uhora uguhagaze mu mutwe cyangwa mu rubavu cyangwa mu rundi rugingo urwo ari rwo rwose n'urushako. Aho niho hava urushako rubi. Rero tugiye kurebera hamwe ingaruka zo gufata shua itari yawe. Tugiye kureba ingaruka, tugiye kureba ingaruka. Kuko abantu benshi baribaza bati si byo mama kwibibaho koko. Umuntu ashakanye n'undi bamaranye imyaka itanu, itandatu, icumi, cumi n'itanu, mwarangiza mukavuga ngo ntago yaruwe. Bibaho cyane, bibaho cyane. Cyane pe. Deka rero tubirebe, mu by'ukuri tubirebere hamwe. Njyewe niyemeje kuvuga ukuri kose kose, ntace hirya no hino pe. Mu by'ukuri icyambere, munyumve mwebwe rubyiruko, abasore n'inkumi muteganya gushaka, muntege amatwi cyane. Ugeze igihe cyo gushaka, uribaza uwo muzabana. Urushako ntago ari competition, ntago ari amarushanwa, ni amahitamo yawe y'ubuzima bwawe buzira iherezo. Birababaza cyane cyane, ni igihe kirekire ubuzira iherezo kubaho utishimye, kuko burya mu rushako hari irembo ryo kwinjira ariko iryo gusohoka riragoye. Nubwo byaba mu mategeko y'igihugu kugira ngo musezerane mwongere mu divorce, muzi imbaraga bitwara mwebwe ababinyuzemo. Njyewe ndabizi cyane. Nubwo amategeko abyemera ariko biragora, bibiza icyuya, bisaba byinshi, biraza umuntu adasinziriye kugira ngo uhuze imiryango yawe n'uwo mwashakanye, mwongere ejo bundi muvuge ngo turatandukanye, bisaba imbaraga, wiyuha icyuya. Murabizi ko idini ryo ritabyemera, murabizi ko ijambo ry'Imana rivuga ngo ntihakagire utandukanye icyo Imana yateranyije. Okay. Reka turebe rero ingaruka zo kubana n'umuntu utari uwawe. Mubyumve, ari aba bana mumenye impamvu mugongana, mumenye impamvu mutumvikana umunsi ku munsi. Ntabwo ari ukubagumura, nta n'ubwo ari no kubatandukanya, ariko mu by'ukuri umenye impamvu y'ibyo urimo, uve mu rungabangabo. Niba usenga Imana kugira ngo ikubabarire, ikubabarire Yezu urwo rushako, nabyo birashoboka mu bitangaza Imana ikora.
ariko ejo mutazaruha mwicana mutazi impamvu suko umugore washatse ari mubi suko umugabo washatse ari mubi ahubwo nuko atari shuwa yawe kuko hari aho bigera ubwo mubona abantu bicana umwe akajya areba mugenzi we nk'umugome undi akajya areba mugenzi we nk'umwicanyi undi akajya areba mugenzi we nk'umwanzi we ruharwa mwicanyi ruharwa niho hava kwicana kubera ku bintu byanze ariko rero mu by'ukuri ntago bikwiye iyo mumenye ukuri ukuri kurababatura mukamenya icyo gukora aha icya mbere kigaragaza umuntu utari uwawe nta gihe mumara mwishimye nk'abandi nta gihe mumara mwishimye nk'abandi mushaka kwishima isaha imwe iyindi mukaba muri mu mwijima mukabona umwijima aho kubona umucyo kandi mutazi uko bigenze niko bimeze mugira igihe gito cyo kwishima igihe kinini n'icyo mwa muri mu nduru icya kabiri nta communication mugirana ntimushaka guhuza ngo muganire usanga umwe adashaka no kureba undi umwe adashaka no kumva ijwi ry'undi umwe avuga undi akumva n'iyo nzu ntiyayibamo ku buryo umwe ashobora no kumva undi amunukira ku buryo umwe ashobora kumva undi amagambo ye ari nk'igitutsi ugasanga nta communication iri muri urwo rugo ugasanga nta biganiro kandi ahatari ibiganiro nta muryango ahatari ukuvugana ahatari ukujya inama nta muryango cya gatatu ndimo ndihuta amasaha nayo ntabatworohe mupfa iby'abandi badapfa nta mpamvu muri ba bandi bapfa korogati mwiguriye ntibirangire bikarangirira mu mudugudu ndimo ndihuta ugende wumva ibyawe icyakane ntimuhuza umwe avuga b undi akumva e ntimujya muhuza ushobora kuba hari ubusobanuro urimo kumuha rwose wagize na discipline nyinshi nta kutagize rwose waciye bugufi buri umugore wagandutse ariko wavuga be akumva niba uri umugabo wagerageje gukunda ariko ukunda ntakundika ibingibi niko bimeze niba ubihakana uzagenzura uko mubana icya gatanu muraharukana nta mpamvu umwe agahararuka undi nigeze kubikomozaho hejuru akamuhararuka byakwambara ukabona ntaberewe yavuga ukabona aravuga nabi yareba ukabona arareba nabi yagenda ukabona aragenda nabi ku buryo bamwe ariho hava kurarikira abandi kenshi ntabwo mvuze ko kurarikira biterwa n'uko umuntu atari uwawe hari ababiterwa n'irari ribabamo ariko kenshi iyo watangiye kureba imirari ku muntu ubwo uba ufite ahandi ureba neza ariko kenshi inshuro nyinshi biterwa n'icyo kintu kuko iyo umuntu ari uwawe cyane cyane nk'abagabo murabizi neza kushaka no kujya ahandi ariko ukavayo wicuza ukavayo wumva wakumbuye umugore wawe ukavayo wumva wamuhemukiye ariko iyo ubana na shuwa itari yawe ibyo ntago bikubaho ahubwo inshuro nyinshi wumva wakwigumira utagaruka no muri urwo rugo cya gatandatu ntimwasengana mu bumwe
Ibyo ni ibintu byumvikana none icyo singisobanura kuko iyo mutavugana ntimushobora no kujya mu bumwe bwo gusenga. Si ibintu byumvikana ra birumvikana. Icya karindwi ntimwajyana ahantu hose. Ibyo nabyo ni ibintu byumvikana. Umuntu mutavugana, umuntu mudakomunikatinga, umuntu mutajya inama, umuntu mudasengana, nta nubwo wifuza ko mwajyana ahantu. Nta nubwo wifuza kumupresenta. Wumva nta n'uwamenya ko ari umugabo we cyangwa umugore wawe. Abanyumva mubyumve mubyitondere kandi muraza gusanga ari byo. Si rwose ni uko biba bimeze umuntu yari wawumva ishema, wumva ishyaka, wumva urukundo, wumva wamupresenta, wumva utajya ahantu umusize, wumva ari ishema ryawe kuba mwajyana mu bukwe cyangwa no mu bindi birori cyangwa n'ahandi hantu hatandukanye no mu rusengero. Urabyumva, wumva rwose mutari kumwe uri hafuwe. Ngira ngo ni ibintu byumvikana. Cya munani, nta terambere mugira. Nta terambere mugira kuko igihe uri umwe n'umuntu mugatangira kwitandukanya, mutajya inama, mutagira ibyo muhurizaho, mutagira umushinga mukora, mutagira inama mujya, mutagira plan d'action y'urugo rwanyu, nta terambere mwagira. Mushobora no gushakana mufite ibintu mukabona birayoyoka. Niko bimeze. Mukabona birashira, birashira, birashira. Kubera ko mu gihe mudahuza ngo musenyere umugozi umwe, n'ibintu byumvikana. Nta mutungo, nta terambere rifatika financial mushaka kugera. Nihuta. Ntimukunda imiryango ya buri umwe. Murumva umugabo ntakunda umuryango w'umugore, n'umugore ntakunda umuryango w'umugabo. Niho usanga umwe akompleninga, ntunkundira umuryango, ntunkundira umuryango. Ariko se yaba atagukunda, utamukunda, mudakundana, agakunda umuryango wawe? Ibyo ni ibintu biri automatically, biri obvious, byumvikana. Icya cyenda, oya, ni icya cumi nsoza. Ariko si cyo cya nyuma, nibyo nabahitiyemo kandi biba bihagije kumenya aho uhagaze. Ntimwizerana kandi usanga musebanya. N'umuntu utari uzi gusebanya yiga gusebya mugenzi we kugira ngo ashake byibuze defense in case nimunatandukana abantu bazabe bazi ko yari mubi. Kwizera nabyo birovyasi ntago bishoboka. Nta cyizere buri umwe agirira mugenzi we. Ntacyo. Abantu bameze gutyo ntago bashobora kwizerana mu buzima. Kandi buri umwe usanga ashaka defense kuko mu mutima wabo hahoramo divorce. No mu kanwa kanyu hahoramo divorce. Kubera ko nta mahoro muba mufitanye, nta munezero, nta byishimo. Rero uricara ukibaza ukavuga uti, mu gihe uyu muntu nta kintu na kimwe duhurijeho, kuki tutatandukana? Umwe akagira amahoro, undi akagira amahoro. Hari n'igihe musepara pe, mugasepara ibyumba kugira ngo mwitekerezeho, ariko ugasanga nubwo muri bwongere gusubirana, nanone birongera bimere kwa kundi, mutangire mwongere muhere hahandi kuri zero. Mupfubusa, mucyurirane. Hari n'igihe abantu basepara bakagenda, umwe akajya ukunda akajya, kubera abana, kubera ibintu byinshi, kubera imiryango ikongera ikabahuza, bikongera ukagira ngo si babandi basabanye imbabazi. Ni hahandi uvuga ngo kanaka ahora ansaba imbabazi, ariko ibyo ansabira imbabazi arongera akaba ari byo asubiramo, nawe siwe. Musanga byikoze kubera kudahuza, ntimuhuza completely. Rero nsoza, niba ujya uhura n'ibintu bimeze gutyo, icumi mvuze n'ibindi ntavuze, umenye ko uwo muntu wafashe long choice. Wambaza ngo se nabigenza gute? Turi abajyanama b'imiryango,
dukontaktinge tukugira inama. Ntabwo ibintu byose nabivugira hano nonaha. Nonaha. Njya nkunda kubaza ikibazo abantu muri counseling mu bujyanama umuntu akambwira ati akambwira ibye byose amakimbirane mwagiranye ibi byose narangiza nkamaza nti muri ibyo byose nyuma y'ibyo byose mwanyuzemo nyuma yo kurwana no gukora idinga n'ibindi bibazo by the way mwikanga munarwana noneho iyo bimaze kurenga niho usanga abantu bicanye nagahimano kabi ko kwicanye kwirumwe kwishunda inzara in case ukora undadakora ugasanga ntushaka gutanga ibihahira urugo habaho agahimano habaho torutire kugira ngo umwe yibwirize agenda asabe divorce cyangwa agende niko bimeze mwakabyaramo noneho nkababaza nti se nyuma y'izo co-ridings zose nyuma y'ibyo bibazo byose wumva ukimukunda deka rero mbabwire iyo umuntu atari shuwa yawe uko asubiza arakubwira ngo numva naramwanze ngo numva ntagishaka kumubona ngo numva no kubana nawe mu rugo ni nko kuba muri gereza rero iyo umuntu ari shuwa yawe n'ibyo bibazo byose byabaho niyo mwagirana ibibazo bimeze gute nyuma y'ibyo byose iyo mubajije nti se nyuma y'ibyo byose uracyamukunda iyo umuntu ari shuwa yawe arasubiza ngo ndacyamukunda numva nta wundi mugore twabana numva nta wundi mugabo twabana ndacyamukunda ahubwo mfite agahinda sinatandukana nawe nsoze yemwe rubyiruko yemwe nkumi murimo gufata shuwa itonde fata igihe ganira na mugenzi wawe mubwizanye ukuri kose mubwirane weaknesses zose mubwirane buri kintu mudahishanye hanyuma nujya gufata shuvuga uti uyu muntu ko ari nzamwemera uko ari kandi ndabona nzamushobora bitewe nibi cyangwa ndabona ntazabishobora mu byukuri umureka akiri kare aho kugira ngo mwuba ku rugo rwo gusenya mwuba ku rugo rw'induru mwuba ku rugo muzicana ndashoje ubwira abanyabwenge nagavuga byinshi nagarondogora ofisi zirakinguye ubujyanama burahari telefone yangira hari 0788 41 76 0 7 karibu tukugira inama Imana ibagire neza bakunzi bacu bakunzi ba isana mitima Imana ibahe umugisha iminsi yanyu yo kubaho kose kandi nsoza mbasaba gukora subscribe gusharinga kugira ngo izi nyigisho zigere kuri benshi kuko ntagarubwira Imana ibagirire neza Imana ibahe umugisha reka dusoze dusenga data mwiza wera wese ndagushimiye ngo hacyubahiro kubanye natwe mu buryo butangaje kandi ko witeguye guha umugisha abumvira imiburo abumvira izi nama mwami wanjye zituruka kubwenge utanga icyubahiro n'ikikugarurirwe muri byose mu izina rya Yesu amen shalom shalom